이렇게 무한선 1위. 우리 문자 뽑았어. Cyane mana eh ni ikibazo hanze aha nange nuko karahagaze ariko mani eh ariko nda kaskara hagaze ibintu ni imihari niki eh wasanga ejo nyiri byondo kuno nasoni na azahita duteraho ni byondo bye ariko subwo hari cyaza tubaza kareka cyaza tubaza iki mbona mwerera na nyamagamba ariko mwabisaza byanjye Umwana kuba ukiri muto yamenye ibibazo by'abantu bakuru kubona bihe tukavugamurira gusa. Humura tuzajya tukwita ibyo n'ibikore bitazitesha umutwe. Aha, ndakuzi wagira umuntu. Ibyo ngibyo nibyo narumubashije. Shamani muve muri ayo ngayo shubutse nicaye kuri iyi matara uko nishimye. Uzi nzara mfite. Ntabwo mugire muraho kuno. None dore bidutesha inzara. Bakubura nta kintu mubona mwe. Iyi none ntago wari bungire pe. Nabikubwira kunywa amayoga yawe. None dore bidutesha inzara. Mbese uko gashomoka. Cyane ucicikaho ngaho nanywaga inzoga sotanywa amata ariko yakunda nk'ipusi nacyo nyakunda n'ipusi wowe se n'uburaya bwawe iby'uburaya ubizi ute se dore kusa nk'umuntu muto nka kusa nk'umuntu ukuze dore ugira amagambo Ibi ni ibiki koko? Urabona se barimo? Bakubura nta kintu mubona mwe. Ntabwo mujya mukakoresha isuku. Ndebe ukuntu hasa koko. Amafaranga muyabonera ubusa. Abazamu baba abapangayi banjye bari mu nzu. Abapangayi? Abapangayi. Ore bagiye. Bakubura nta kintu mubona mwe. Ngira kare nyiri byondo. Numushitsi niyo yaba ari wasubire yo gose. Amazimano dufite nagende, nagende. Nawe umvisha umuntu ko mbaba. Nange ndamwumvisha. Ndaba umuntu ko mbaba nge nawe njya kurera umwana. Bose wagiye uri kugira abanyitebure. We hazine kubera uri muto. Uragiye haguruka ujye kureba umushitsi dore ni nawe muto yadufite mu tujye tugutuma. Jya wemera. Aho nange murandenga. Ninjye uzaza ujya gufungurira abashyitsi cyangwa ba nyiri byondo. Nacyo kagende. Bakubura nta kintu mubona mumwe. Yinjiriza abantu komera ukarimo abantu bakuru abana bajemo gute. Bose wishuje ibisindwe cyangwa amazu. Hari ibishinzwe ntitugitekana n'ibyo dufite. Niba ari n'inzu tumaze imyaka itanu tutishyura. Simanye data wanjye we. Imyaka itanu mutishyura inzu. Ariko kujya hanze nakabone koko. Ubu se nimwabaye abakire? Ng'abakire! Abakire se baraburara! Tumaze tutajya. None ngo turi abakire. Ubasuhuze! Mbega. Ngo iki? Ese n'ibi ni ibiki koko? Ntabwo muzi ukuntu idafari ukuntu imeze. Nawe batse mutarya neza musohoke muze mu mafaranga yanjye. Musaza wawe muze hano mbabwire. Yego mwana wacu twakwitabye. Muzi n'ikindi. Izi bintu biri kubera hanze. Kagire ngo? Nyiri byondo yaje. Nyiri byondo? Utabeshye se? Yaje. Yaka
bashishe umunya. Nta kibazo reka iradiyo abayeho tujyane.